Byumve ngo nanitse na bogisi, ndaje mvuye guhinga nsanze imvura yayinyutse. Rero ndavuga ati bitewe no kuntu agakote kanjye ariko nari mfite konyine, kubera ko mu rugo bari bananomye no kwa Karori, ndavuga ati ko bw'Imana nciye muri uno muhanda mbandaje nyine, none ndakubonye, ndagira ngo mbe ikoti ryanjye ngende. Burya wari uzi se be? Sha, usanze nawe ngiye guhita nguhamagara, man. Neza ukuntu kuriya mba nkukumbuye, man. Wari umeze ute se? Sha, nameze. Ah, ndabibona. Si wowe ubibona se? Igihe cyose mpora ndi kugira ngo bimeze neza, man. Asha, biragaragara pe, buri gihe cyose uko duhuye mba mbona wahinduye imyenda. Ah, n'inkweto mba mbona wahinduye, ashobora uhagaze byangwe tu. Ahubwo nyine muri ino minsi, man, nshaka kuzagutembereza nyine ku mucanga wa Kintu. Urabeshya se? Ingo. Nyine hafi aho hari agahoteli nyine nabonye kameze fresh, kumva. Ah, Nshaka yuko tuzamaramo nk'icyumweru. wumva se? Areka buri niwe wanjye. Ah, Mugabanye guhoberana, Kazungu. Muri aho. Bite? Si. Bana nyine sha, ikirere cyari kiyabyutse uno munsi cyakubye. Byumve ngo nanitse na bogisi, ndaje mvuye guhinga nsanze imvura yayinyutse. Rero ndavuga ati bitewe no kuntu agakote kanjye ariko nari mfite konyine, kubera ko mu rugo bari bananomye no kwa Karori, ndavuga ati ko bw'Imana nciye muri uno muhanda mbandaje nyine, none ndakubonye, ndagira ngo mbe ikoti ryanjye ngende. Uze tukajyana se? Awe, si ubu ndagira kwa Karori ra. Twari twavuganye saa 1, none reba uze kundeba saa 10, mwana. Saa 1 si kiwowe, reka ndi kwihuta. Umva ye muko, uva hano rata n'abanga by'abagabo. Uno muntu nimba ari uyu nguyu ni sister wawe. Oya, ngiri rwose. Kuko abantu bari mu kazi ne. Nyine ndi kubaza Ariko buriya kajya kaba akagoro n'akawe. Ariko nta kibazo, nibyo n'ibinandeba nashaka bari n'umugore wawe uzamo ikote. Nta kuntu n'imbeho yose. Uburyo bwose iri kote ntabwo ari iryawe. Cyawe no nigase nyine tubana muri ghetto nyine. Yari yabaye anijeho nyine, nka ko nari nabaye nitijeho kugira ngo nyine nze gukora Ku meze kazi fresh. ukanyiyemeraho rero ati ngiye rwose mba nifunze. Ako Nanjye mbibona. n'ubundi- Hoshi, hoshi, hoshi. Sawa, amahoro. Iki? Narebe turaza gusubira, mwana, nyine wajya ugenda se kugakoze. Sawa, numvaga induru. Iriya nyana y'imbwa ngo ni makanyaga ibintu nkoreye sha, bidatinze njye ni ukumwihorera, kuko man ndi kumwe n'icyana akaza ngo man ngo mpereza ngo ikote ryanjye sha, buretse. Ariko muri ino minsi uri kumbona ute? Ariko urebye nta nubwo ndi kukumva cyane, iyo wongeye ijwi nibwo Ndi nakumva. kukubwira ngo uri marayika. Umwe wo mu ijuru se? Cyane rwose. Buriya ngiye mukubye gatandatu. Sha, umva. Uramukubye gatandatu gusa. Ahubwo se chérie, weho ni ukuri kw'Imana muri ino minsi ndi kukubona, ejo muri dore waje wambaye jumper, ugoretse wambaye undi mupira w'ubururu, ino mipira uri kuyikura he? Ndavuze ko iwacu tugira uruganda rukora imyenda wanjye. Iwanyu mugira uruganda? Ahubwo se chérie, nzanakuzanira n'agapira kamwe nyine, eh? Aya, reka. Mfite bogisa yabaye urudeyi, nisazo ndetse ngenda bankoreremo umupira. Aho kugira ngo ahubwo wayizana tukaguhinduramo inshyashya, kubera uzi ko n'amafaranga yashaje. Ariko nyine nta kibazo, ariko ibyo ntari tuzabyigaho. Ubwira ikoti ryanjye uri kubona naguze ejo bundi 600,000, uri kuribona uyu? Umva, rirahenze ni keza ku baba se ata ntacyo nari ngiye kukubwira ngo uzanize kandi kubona utabyemera. Oya, agakote kanjye, ariko muri ino minsi iri kote ndi kurikunda, ariko uzi ko hari umuntu wambwiye ngo usanga kaka wanjye, ndamuhakanya. Njya mbona isura yawe nkabona ni nka kaka wanjye bake. Makanya. Karame. Uzi ibintu muze havuze se? Eh. Narambwiye ngo ikote rye wafashe. Ngo uyu munsi arakuraza muri ka koco muri. Ngo iki? Ari kwirebesha n'ubwo. Ako se wa eh? Ikote rye urarimande cyane cyangwa ntabwo urama? Mubwire. Mbese genda umubwire ko ndarimuzanira. Aya bana kandi ariko. Aya ta. Chérie, usigaye wambara Rino kote se ko ari irya burose papa? nyine, burose. Rino kote ni irya papa. Chérie, usigaye wambara imikubura nako wagiye ntabwo. Reka mbeki. Sawa, uragakoze sha. Ariko se chéri, biriya bintu rero ntukajye ubyina. Nari nibagiye mwana sha. Meza man n'inkweto zanjye, nibutse yuko nari ngiye gutembera man ndazibura. Meza n'inkweto zanjye. Oya da, ariko noneho uwo nari ngo yitwa chéri asigaye yambaye ibinono. Kanze igize yababa da, barakagukoze nta kundi. Ariko chéri, ni ukuri kw'Imana, buriya ndagukunda. Byakote se, ubu mu kanya imvura nibwo ntirakunyagira ahubwo. Mbega chéri, ibirenge ntabwo ni ipantaro baraje bayigukuramo, ubu biragaragara ko nayo ariyo watuye. Ni ukuri kw'Imana, icyo byoroheje, ndagukunda cyane. Reka njye ntabwo njya nkunda n'umuntu utira imyenda, wapi wapi. Ese ubundi chéri, tujye tuvuga ibintu tubisubire, tunavugisha ukuri. We yego wenda kariya ni akamanuka kambayeho pe. Wowe kuva wakura ntabwo uratira imyenda. Ubwo nayitira gute kandi iwacu tuyikora? Wapi wapi, njye ntabwo utira, uzabaza. Ano bite? Ni byiza. Eh, salamu, witukuje nko mu kabuno k'impyisi. Umva rata, nari njya gutwara umupira wawe. Hagiye, umupira ni uwawe. Shabu nije hari ahantu nk'umaye umupira wanjye nagutije, hari ahantu ngiyemo. Ha, sinkundana n'umuhungu utira imyenda. Mbese ako mukotera we, tubisubire, tujye tuvuga ibintu tubisubire. Ubona umupira ni uwawe. Imana ishaka. Ese ni uwawe, bro? Ariko ni ukuri kw'Imana, ibaze. Ari njyewe utira njyenyine? Ayayaya. Sawa rero, bro. Ewe, ijyanire umupira. Iwanjye ntabwo nkundana n'umuhungu utira. Ha, ndabona ngo ibyago bigura abagabo, abagore bigaramiye, n'ubundi byose ni kimwe. Isugira ute? Sinkundana n'umuhungu utira. Nanjye rero sinkundana na za yabaragiye zitira imipira. Sawa. Ugende.